Nagira ngo muri uyu mwanya mumfashe twakira abashyitsi kandi ubutumwa batuzaniye tubutega amatwi kandi tuzabushyire mu bikorwa. Nganji za Rubavu twagize amahirwe yo kwakira abashyitsi bakuriwe n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo Engineer Wihanganye Jean Dodier. Turaza kumwakira mu mwanya, tukaba turi kumwe n'umukuru wa polisi y'u Rwanda Fanda IGP, tukaba turi kumwe na nyakubahwa guverineri w'intara y'Uburengerazuba, umuyobozi w'ingabo mu ntara y'Uburengerazuba n'abandi bayobozi mu nzego za leta zitandukanye. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, hano turi kumwe n'ibyiciro byose by'abakoresha umuhanda, harimo abashoferi b'amakwasiteri benshi, harimo abashoferi ba taxi voiture, abamotari, harimo abanyonzi, harimo n'abanyamaguru. Abo bose duhurira ku muhanda muri uyu mujyi wa Rubavu. Tujya duhura n'impanuka zitandukanye, ariko twagizemo uruhare. Haba hari uwayigizemo uruhare byanze bikunze, cyane cyane hari abanyonzi bagenda bihuta na hahandi ibindi binyabiziga byubahiriza amategeko bihagarara bo bagakomeza, yahagera ibindi binyabiziga bitegereje ko abanyamaguru bambuka umuhanda aho bemerewe bo bagakomeza, bikaba byatera accident. Hari abanyonzi bava mu mirenge itandukanye bazanye ibicuruzwa, umusaruro w'ubuhinzi, baturutse mu mirenge banyuze muri uyu muhanda twanyuzemo wa Rubavu cyangwa kwa Gacukiro, ariko kubera kwihuta kwabo, kubera gupakira nabi kwabo, nubwo twabigishije hari abatarabicikaho, hari abatera za accident zitandukanye. Ariko n'abanyamaguru bwabo si shyashya. Hano hari abanyamaguru bagenda aho babonye hose, kandi hari inzira zagenewe abanyamaguru, bakambukira ahatarabigenewe, akambuka afite telefone mu matwi, akambuka yambaye kuteri. Ibi byose biramutungura, accident ikaba yamubaho cyangwa akayiteza abandi. Mu by'ukuri abantu bagenda nabi mu muhanda, ndetse n'ubu bukangurambaga nubwo twabishyize ku rwego rw'igihugu, n'ubundi burasanzwe. Izi ni imbaraga zo kugira ngo twongere twibukiranye, ndetse dusabe n'abantu dukoresha umuhanda ko dukwiye kuba dushyiramo imbaraga kugira ngo twese twumve yuko ubuzima bwacu tuba twirukanka, ariko ntabwo tuba twirukanka kugira ngo tutakaze ubuzima, ahubwo kugira ngo turengere ubuzima. Muri rusange rero, tuvuze nko mu karere ka Rubavu, impanuka zaguyemo abantu mu kwezi kwa 8 zabaye 2, ukwa 9 kuba zibe 2, ndetse no kwa 10 haboneka 1. Muri Nyamasheke nta mpanuka yabaye yaguyemo abantu, aho ngaho baragerageje. Hanyuma muri Karongi mu kwezi kwa 9 niho habonetse impanuka 1 yaguyemo abantu. Muri Rutsiro ukwezi kwa 8 zabaye nyinshi, 2 zaguyemo abantu. Hanyuma mu kwezi kwa 8, ukwa 9 n'ukwa 10 haboneka imwe nayo yaguyemo abantu. Muri Ngororero naho habonetse impanuka 3 muri ayo mezi, 4 muri ayo mezi 3 nazo zaguyemo abantu. Muri rusange rero twagize impanuka zaguyemo abantu 9 muri zose hamwe ni zirenga 20. Bigaragara yuko biradusaba imbaraga nyinshi. Nubwo navuze impanuka ko zaguyemo abantu, ariko muri abo bantu nagira ngo mabwire yuko hari imibare y'abantu. Ishobora kuba impanuka 1 ikagwamo benshi, cyangwa se zikaba nyinshi zikaba zaguyemo bakeya. Muri rusange rero
muri aya mezi atatu twagize muri izo mpanuka navuze zaguyemo abantu, habonetsemo abantu 10 bapfuye mu kwezi kwa munani, tubonekamo abandi 8 baguye mu mpanuka mu kwezi kwa 9, ndetse no mu kwa 10 hagwamo abantu 8. Ubwo kandi ni nako habonekamo abakomeretse. Mu mpanuka zose zabaye muri ayo mezi atatu twagize abantu 115 bakomeretse mu kwezi kwa munani, ndetse tugira 104 nabo bakomeretse mu kwezi kwa 9, n'122 bakomeretse mu kwezi kwa 10. Bigaragara yuko impanuka uko tugerageza kugenda tuzirinda byagiye kugeza mu kwa 10 zabaye nk'iziyongera. Ibi rero biradusaba imbaraga nk'abantu dukoresha umuhanda ko tugomba kwirinda impanuka, kandi twese nk'uko ino nsanganyamatsiko bivuga ngo turindane. Ni ukuvuga ngo hari impanuka ziba zitewe nuko nagendeye nabi mugenzi wanjye. Tugira umutekano. Kandi vuba. Nyakubahwa Ministre, Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo, Nyakubahwa Gavana, Nyakubahwa Meya, bagenzi banjye bo mu nzego z'umutekano, namwe bagenzi banjye b'Abanyarwanda batwara ibinyabiziga bitandukanye cyangwa bakoresha umuhanda, ndabasuhuje. Dutangiye ubukangurambaga buzajya mu gihugu cyose, ariko tubutangiriye Rubavu, ndetse tubutangiriye hano aho amakamyo akunze kuba ahagarara, bayahagarika kugira ngo ariho ibikorwa bijyanye nayo bikorerwa. Ntabwo twabitekereje dutyo gusa. Ikamyo bababwiye, mwabibonye, babyise turindane. Turindane ushatse wabyumva mu buryo bubiri: ndinda nkurinde. Kurinda umuntu, kurinda mugenzi wawe, kurinda famiye yawe, kurinda umuturanyi. Uburinzi, gukorera uburinzi, gukora ku buryo abatekanye, umurinde atekanye. Nushaka urabitekereza mu buryo bwa kabiri, wenda ababyanditse batakeretekereje. Nushaka umurinde ntumusige, nimushaka murindane nimusiganwe, nushaka umutegereze anyureho, mwese nimushake kunyuraho icyarimwe, murindane. Nimushaka mu bitware byombi. Insanganyamatsiko ikomeye ariko ni ukumurinda kugira ngo abeho nawe uweho. Iyo utamurinze mukagongana, hari n'igihe ari wowe utabaho. Ikamyo yatwawe n'umuntu, yaba yanyoye ibiyobyabwenge, yaba yafashe icyemezo cyo kugenda mu muhanda uko yishakiye, ikamyo imwe itwawe n'umuntu umwe uko ingana kuriya, iyo yisanze mu mpanuka yica benshi, yangiza byinshi bitandukanye n'indi modoka yari yose. Mwibaze ikamyo nimuyirebe, umuntu yitwaye agafata icyemezo cyo kwiruka, agafata icyemezo cyo kunywa ibisindisha cyangwa urumogi cyangwa ibindi biyobyabwenge, icyo cyemezo akagifata, buriya bafashe icyemezo cyo kwica abantu. Iyo azi ko ari butware ya kamyo agafata cya cyemezo cyo kuyobya ubwenge, muri icyo cyemezo afashe aba ariho afata icyemezo cyo kwica abantu. Nagira ngo mbabwire rero ko wowe utwara ikinyabiziga ukagitwara binyuranye n'uko agomba kugitwara ku buryo gishobora guteza impanuka, ntabwo tukibifata nk'impanuka gusa. Iyo wirukankaga cyane kandi bibujijwe, iyo wari wanyoye ibisindisha kandi uzi ko byakuyobeje ubwenge, ubwo koko wakoze impanuka cyangwa wisha abantu bigendereye. Twari tuje gutangira ubukangurambaga aha ngaha bujya mu gihugu cyose, ariko turagira ngo aho twabitangiriye
ari namwe muzaba urugero nyuma y'ukwezi, nyuma y'amezi abiri, nyuma y'amezi atatu, guverineri niyongera guhagarara hano akavuga imibare azavuge 0. Navuga 0 tuzavuga ngo nibyo icyemezo twafashe cyo gutangirira ubukangurambaga i Rubavu cyatanze umusaruro, kuko i Rubavu niho habaye 0 impanuka. Ariko icyo dushaka ntabwo ari 0 impanuka gusa, ni no kwitwara neza mu muhanda. Turagira ngo abantu batwaye ibinyamiziga bitandukanye mu muhanda bagire discipline, kuko urashaka kugerayo amahoro. Hari umuntu twari kumwe wambwiye ngo yo bazamuka hano bagahura n'umunyonzi, MC yigeze kubita ngo abashoferi b'amagare. Ntabwo nari nzi ko abita abashoferi b'amagare, ariko naryo naritahanye. Iryo jambo naritahanye ko yabise abashoferi b'amagare. Abanyonzi, umuntu yambwiye ngo uhura nawe hano, yaba imodoka y'igipolisi, yaba iy'igisirikare, yaba iya guverineri, zose ziramubisa. Ngo zose zibisa umunyonzi. Ngaho ni mureba umunyonzi na twa dupine tubiri tungana dutya, nubwo ari ku kazi ke aragakora neza, ariko umuntu ufite ibipine 4 yahunze. Noneho umuntu yambwiye ngo abagenda nk'ikihebe. Niko umuntu yambwiye ngo umunyonzi ngo agenda nk'ikihebe. None se icyatumye uyu munyonzi, kuko umunyonzi ni umunyarwanda n'umuturarwanda, afite umuryango, n'igituma ahangayitse yiruka yikoreye ya mizigo, nuko ashaka gucyura ikintu kiza gutuma umuryango we ubaho, sibyo se? Ari ku kazi, ubwo se arashaka gupfa. Nahuje umunyonzi umanuka hariya, twese twamubisije n'abapolisi bakamubisereka pe, bakavuga bati icyatuma cyonyine twembi nge nawe tubaho nuko mubise. Ngaho ibaze nawe. Byatumye nibuka umunyonzi uheruka kumpamagara saa 9 y'ijoro. Arampamagara arambaza ati ni wowe ukuriye abapolisi? Ni yewe. Ati nagira ngo nshimire uno mugore turi kumwe. Ubwo yari kumwe n'umugore we, ati shimire uno mugore n'imfura. Ne none se ko numva nyoye akantu, ubwo watwaye igare wanyonze nako kantu numva mwijwi. Ati yawe nshimire umugore niba ukuriye abapolisi. Nindamushimira. Ati n'umugore w'imfura, ni n'imfura pe. Ntabwo icyo ntahakana n'ubufura bw'umugore wawe. Ubwo bamfite nukuba ejo muzaba mukiri kumwe. Nibo ubwo bamfite, kuko ako kantu wanyoye niba uri bugatwarana igare mu gitondo dore bugarakeye, ejo ntabwo uzashobora kutelefona. Murabyumva? Uwo munyonzi umanuka nk'ikihebe arashaka gusiga wa mugore yamaze kuvuga ngo nshimiro. Arabwira isi yose, rega arampamagara ngo ni wowe kuri abapolisi bose b'u Rwanda ni ngewe. Ati nagira ngo mbwire nshimiro no mugore uyu nguyu saa 9 y'ijoro. Mu by'ukuri nakuyemo message ebyiri. Nakuyemo urugo rubayeho neza, rukundana, rudafite ibibazo. Ariko nkuramo n'impungenge z'umunyonzi saa 9 y'ijoro ushobora kuba yanyoye akantu, kandi uri buzinduka uzi ko bazinduka saa 11 baba bagiye. Uyu munyonzi ejo azagaruka. Nafashe telefone ye, ubu muhamagara buri joro ngo ndebe ko akiriho. Nagira ngo uyu munyonzi mumumpera amashyi kuko yubatse neza, ariko mumumbwiriraho muhurira nawe hose. Uwo mubwira munyonzi wese mwamubwiye uriya muti turashaka kubaho kuko wubatse neza, sibyo? Ubwo ngwiye umunyonzi. Ariko abamotari ngabariya nabo barabizi, muzi manevre z'abamotari, muzi uburyo baba bakatana n'abapolisi, muzi byose tubiziranyeho, turabizi, tujye tubiganira. Ariko abamotari dufite bose mu Rwanda bafashe icyemezo kimwe gusa, ushobora gufata mu isegonde imwe
kavuga ngo uyu munsi ndashaka gutwara imoto neza nk'uko abashinzwe umutekano mu muhanda babisaba, nk'uko amategeko. Umunsi umwe mu gihugu cyose mwabo abanyamakuru bose babaza ngo habaye iki, kuko abanyonzi nako abamotari bashobora kuba mutangiye kutumenyereza ko gutwara moto nabi, kugenda uca mu mamodoka nabi, kugendera aho ushaka ari ibintu bisanzwe. Mugiye kutumenyereza ko kugenda nabi ari ibintu bisanzwe, ku buryo nimugenda neza umunsi umwe tuzavuga ngo habaye iki. Turagira ngo uwo munsi umwe muzawukore, nidushaka tuvuge ngo habaye iki, turebane mu maso, tuwuhuze n'umunsi ubanziriza mwagendaga nabi, tubazanye ngo ibyiza ni ibihe. Ntabwo watwara iyo moto wirirwa ukatuzunguruka atari uko ushaka gutunga urugo. Ugomba kuba icyo ugendereye ari cyiza, ikibazo kikaba uburyo ugikora. Abamotari muba muri za association, muze kwicarana muganire, muvuge ngo u Rwanda dushaka ni u Rwanda rufite desordre y'abamotari. Wapi kabisa. U Rwanda dushaka ni u Rwanda rufite ordre, rufite order, rufite umurongo. Ntimuzabe rero b'abanyarwanda bavuga ngo uyu muntu ukoze ibi niki ngo ni wa mumotari. Oya, muri abantu b'abagabo n'abagore, muri abantu bitunze batunze n'imiryango, nimugere mu kazi kanyu neza, mugakore neza, mutahe mugereyo amahoro. Murindane namwe ubwanyu, ni mubiganira muri association yanyu y'abamotari, muzarebane mu maso muvuge ngo turindane. Nitwirinda turaba turinze abandi. Ari amakamyo ndayavuze, ari amagare ndayavuze, ari amamoto ndayavuze, ariko mujye mureba abatwara amabisi. Mukanya turajya muri gare. Abatwara amabisi nk'uko navugaga ikamyo atwaye bisi imwe n'umwe gusa, ariko atwaye abantu 30 bafite imiryango 30. Iyo abagushije bagapfa, wa muntu akabagusha kubera ko yafashe icyemezo cyo gukuramwo ka kantu kagabanya umuvuduko, kuko yafashe icyemezo cyo gutwara abantu 30 yanyoye ibisindisha, agahura n'ikamyo iri aha ngaha. Ibyo ndaza kubibabwira nabo ningera muri gare, ariko ndabwira umuntu wese ukoresha umuhanda, erega n'abaturage natwe dukoresha umuhanda, natwe duteza impanuka, kandi tutari ku igare, tutari kuri moto, tutari mu modoka, tukawambuka nabi gusa. Pe ukabona umuntu arambuka umuhanda nk'uwe, umuhanda n'uwe ariko awusangiye n'abandi. Hari bamwe muri twe tuwambuka nk'uwacu twenyine. Oya, umuhanda ntabwo ari uwawe wenyine, n'uwawe ariko usangiye n'abandi. Kuwambuka nawe uri kuri telefone, ukahagararamo hagati, ukabanza ukaganira n'uri kantarange, ugasiga umwana w'imyaka 2 wari ufite mu ntoki, ntumenye ko utakimufite. Dufite impanuka nyinshi cyane, imodoka igonga abana b'imyaka 2, 3, 4 mu muhanda hagati, ukibaza ngo ari uwo mushoferi wirukaga ku buryo atafunga ngo ntiyice uwo mwana, ari umubyeyi w'uyu mwana wari umufite mu ntoki akambuka atakimenya ko atamufite kubera telefone. Abo bantu bombi wabagira ute? Uzi umubyeyi wapfushije umwana ukumva urashaka kumufunga, kandi yapfushije umwana bikagushobera bikakuyobera, ukavuga uti umubyeyi uri mu kiriyo uri hurira utari wanze umwana we ndamufunga nte? Ukongera uyu mubyeyi uri irresponsible, wibagiwe ko afite umwana mu ntoki, agahugira kuri telefone, umwana akamusiga mu muhanda, bakamugonga hagapfa umwana, umubyeyi agasigara. Ukabyibaza muri ibi bintu bibiri byo kumureka akajya mu kiriyo no kumuhana kubera icyo kintu akoze, nkora iki? Impanuka rero ziraterwa natwe
ibindi ba meya na ba guverineri bavuze ngo kubera imiterere ikiza bwa kabiri kubera imiterere yacu, kuko nta hantu wajya ngo ntuvuge kubera imiterere, ngo kubera ari imisozi, kubera ari amakorosi, nyine ko ari byose. Iyo tugiye mu bukangurambaga nk'ubu ahandi muri za Nyagatare ahantu hadateye hatyo, nabo baravuga ngo kubera imiterere y'imihanda imodoka ziriruka, niko batubwira ngo kubera imiterere y'ahantu, kubera Akagera inyamaswa zirambukiranye kandi ntabwo zizi ubwenge. Kubera imiterere rero byatangiye gusa naho bivuga ngo imiterere mibi ni yacu twe dukoresha umuhanda, naho ahantu hateye neza cyane imodoka ziriruka cyane bikaba imiterere ituma ziruka. Ahantu hari amakorosi zigakata nabi haba impanuka kubera imiterere. Ahantu hazamuka cyangwa hakamanuka haba impanuka kubera imiterere. Twese ko tuzi iyo miterere ko yatera impanuka, twatwaye imodoka, twatwaye moto, twatwaye igare, twawugenzemo tuzi iyo miterere. Narije kubabwira rero ngo turashaka ibintu nibura bitatu. Turashaka kugabanya cyane impanuka, cyo ni cyambere, kugabanya cyane impanuka. Cya kabiri turashaka guhindura, turashaka ko bihinduka imyitwarire yacu mu muhanda. Impanuka zaba zitaba, ariko duhindure uburyo dutwara ibinyabiziga mu muhanda. Bose uyu muhanda ugendemo uzi kusangiye n'abandi, nubwo waba utateye impanuka ariko usangiye n'abandi. Nugera mu masanganzira mureke kuyarwaniramo, ni ikintu cy'umunota umwe, cy'isegonda imwe, cy'iminota ibiri ukamutegereza. Ariko mwese nimuyahuriramo ya minota ibiri n'ubundi murayimara mwese mwateye akajagari. Uvuga ngo nta mpanuka muteye ariko muteye akajagari. Turagira ngo ubukangurambaga buzajye kurangira umuntu aturuka iyo muri Afurika y'Epfo, muri Afurika y'Iburengera n'Iburasirazuba, i Buraya, muri Aziya, azavuge ngo mbega igihugu gifite abantu bitwara neza mu muhanda. Urumva, icyambere mbega igihugu kidafite impanuka, ariko icya kabiri mbega igihugu gifite abamotari bitwara neza. Ko twabishoboye abantu bose batubwira ngo mbega igihugu gifite abamotari bambara casque, ibyo ko mwabishoboye, kuki tutatera indi ntambwe ngo batubwire ngo mbega igihugu gifite abamotari n'abanyonzi n'abashoferi n'abantu bakoresha umuhanda ubona basobanutse, ajya kwambuka akareba iburyo akareba ibumoso akambuka. Imodoka imusanze yambuka ari kuri zebra iramutegereza. Moto yo mu Rwanda uyitwaye yambaye casque kandi agenda ku murongo, agenda kuri order. Ubukangurambaga bukarangira ibyo bintu bibiri mvuze bikunze, hanyuma ukarangira twese turirimba dufite ordre, dufite umurongo, turi icyitegererezo. Nidushaka tuvuge ngo ibizabera Rutsiro bizakorwa n'abanyarutsiro, ibizabera Nyabihu bizakorwa n'abanyabihu, ariko twebwe abanyarubavu n'abaza Rubavu turahiye imbere yanyu ko nimujye gutondesha baya ba mbere umwaka urangiye tuzatondesha tuvuge tutakarere kabyitwayemo neza naka, twemeranye uburyo ku karere tuza tukakabyiniramo. Ndabasabye tuzabyinira iwanyu. IGP Governor, umuyobozi w'akarere ka Rubavu n'abagenzi banjye Abanyarwanda, abaturage b'akarere ka Rubavu, nanone ndabasuhuje muri aho. Ubutumwa rero bw'uyu munsi bw'ubukangurambaga twatangiye abambanjirije bose babuvuze, ntabwo ndi bubutindeho cyane, ariko nanjye ndasa nk'ubishyira hamwe kugira ngo mubashe kugira
ibyo mujyana mu bitwemerere wenda tuzagaruke ubukangurambaga bwarangiye mutubwire ko twabigezeho. Ubukangurambaga dutangiye mwese muribuka insanganyamatsiko ni iyihe? Nabo ndi kubumva ni iyihe? Turindane tugere amahoro. Ijambo rero bahisemo ni ryiza cyane. Turindane. Niyo warigendana ukabyuka mu gitondo ugiye kujya mu muhanda ukavuga ariko ko ari ngombwa yuko njya mu muhanda nkaba ngomba gutaha asanga umuryango wanjye ngasanga abavandimwe mu gihe umuhanda atari ngiye gukoresha njyenyine ni gute nakwirinda nkarinda na mugenzi wanjye, sibyo? Ni guhinduka intego cyane cyane ahangaha Rubavu dutangiriye mu burengerazuba ariko ni ubukangurambaga bw'igihugu cyose. Turagira ngo umuhanda uhinduke koko igikorwa remezo gihindura ubukungu bw'abantu, sibyo? Minisiteri y'ibikorwa remezo guverinoma y'u Rwanda ni twebwe twubaka imihanda, kandi burengerazuba Rubavu tumaze kubaha imihanda myinshi. Ndabeshya? Ko mudashimira umukuru w'igihugu wiba n'ibiraro mwarabibonye. Umujyi wa Rubavu mwabonye ko hasigaye harimo imihanda yose, sibyo? Nibyo? Hari uyu muhanda usanzwe ariko nyine murabizi ko turi kubaka n'umuhanda guhera za Musanze ugaca za Sashwara ugakomeza kugera mu mujyi wa Rubavu. Murabizi neza? Mwari mubizi? Cyangwa ntabyo mwari muzi? Murabizi? Niba mutari mubizi ubwo ndabibabwiye. Waratangiye kuva Rubavu, kuva Musanze ugakomeza Nyabihu ukaza ukagera Rubavu. Batangiye kubaka mu myaka 2 uzaba wuzuye. Hari n'indi mihanda myinshi mu ntara y'Uburengerazuba, Rutsiro, Kazabe, Nyakinama, Ngororero. Hari imihanda yubatswe hano yo gufasha abantu bagira iby'amata. Tubaka imihanda myinshi, igihugu cyubaka imihanda myinshi. Umukuru w'igihugu adutuma kugira ngo tubahe ibikorwa remezo. Iyo rero dukora ibikorwa remezo tuba tugamije kugira ngo ibikorwa remezo bihinduke isoko y'ubukungu. Ntabwo twifuza ko ibikorwa remezo, ntabwo twifuza ko umuhanda uhinduka aho abanyarwanda baburira ubuzima. Muranyumva neza? Umuhanda ugomba kubaho ubukungu. Nimba utwara ikamyo urafasha mu buhahirane, nimba utwara igare urafasha uvanye amata aho uyajyanye aha, mugiye gusurana. Umuhanda ukwiye guhinduka igifasha abatuye abakarere ka Rubavu n'ahandi mu gihugu kugira ubukungu. Ntabwo umuhanda ari ahantu ho kujya uvuga uti sinzi ko ndi bubeho. Niyo mpamvu rero umuntu wese ugiye kujya mu muhanda akwiriye kugenda afite intego yo kwirinda no kurinda abandi. Icyo nashaka kugumaho IGP yabisobanuye, umuyobozi mukuru wa polisi yabisobanuye, n'abandi ntabwo ndi bubitindeho. Icyanyuma nashaka kongeraho kijyanye no kurindana nibyo kwita ku binyabiziga dutwara. Mwabonye ubukangurambaga twatangiye bwo gupimisha imyuka. Murabuzi? Ko nabumva murabuzi? Yego. Gupimisha imyuka murabizi? Imyuka ibinyabiziga byacu bisohora nabyo biri mu bijyanye no kurindana. Buriya uyu mwuka twese turi guhumeka ugomba kubusa neza kugira ngo tugire ubuzima bwiza. Iyo rero imodoka yawe, ikamyo yawe, imodoka isanzwe, moto yawe utayifashe neza, utayitayeho, imyuka isohora ijya mu kirere ikangiza ubuzima bw'abantu bose. Urumva ko utabarinze, sibyo? Igatuma tuyihumeka, kandi ya myuka iyo tuyihumetse itera indwara kandi mbi cyane. Ikibazo iba yaturutse mu modoka yawe ari ikajya mu kirere cy'abantu bose. Twatangiye rero guhera ku itariki ya mbere kwa 11 dupima imyuka ibinyabiziga bisohora, dushaka kugira ngo tumenye ko iyo myuka koko itangiza ubuzima. Kandi twabishyize hamwe. Ugiye gukoresha controle technique uzajya unapimirwa imyuka.
twatangire mu mujyi wa Kigali ariko bizagenda bijya n'ahandi. Nagira ngo ibyo rero nabyo biri muri ubukangurambaga, kuko iyo usohora imyuka ntabwo urinze noneho abanyarwanda bose, si abakoresha umuhanda gusa. Iyo usohora imyuka mibi kubera ko utafashe, iyo ufite imodoka itanga imyuka ihumanya ikirere, kutafashe neza imodoka uba wangije abanyarwanda bose. Nagira ngo mbakangurire rero ubutaha ubwo muzajya gukoresha za controle technique, mwibuke no gupimisha imyuka, kuko nabyo biri mu bituma turinda bagenzi bacu. Magaze hano nitwa Habanyagasani Andre, ndi umushoferi wa truck. Turabashimiye mu butumwa mwatugeneye, kandi ndatekereza ko bagenzi banjye bari hano 90% ari twe dukoresha umuhanda munini wo mu Rwanda. Muri make rero tubashimiye tubikuye ku mutima. Ubutumwa muduhaye turi hano tuzabugeza kubo tuzasanga hanze nabo tuzahurira nabo mu nzira. Rero twari dufite ubutumwa natwe dushaka kubagezaho, mutuvuganire cyangwa se mu karengane tukunze guhura nako mu muhanda. Murabona nk'urugero izi modoka zitwara Bralirwa, inyuma bashyiraho ibyapa bibuza abanyonzi gufata ku modoka. Noneho umunyonzi arakibona ibyo ntabyiteho, yafataho ntuba wamubonye. Urabona ko dukuriye kabiri, wagera imbere yagwa hasi agapfa, umushoferi agafungwa, agatanga amafaranga, agacibwa amafaranga, kandi muri rusange nta ruhari aba yabigizemo. Icyo ni kimwe. Ubundi buvugizi ndi kugira ngo mutuvuganire, nk'abashoferi ntabwo duhabwa agaciro dukurikije akazi dukora n'umurimo dukora. Umuntu atwara imodoka amasaha 28 kuri 28, agahabwa amavuta makeya, akajya kuri pressure y'umukoresha we ihute, nta mwanya wo kuruhuka, nta masezerano y'akazi yanditswe azwi. Twe dukora nk'abanyakiraka, bituma impanuka ziba, umuntu akavuga ngo sinda parika undi atayicaramo. Tugasaba ubuvugizi burenze ku bwacu, tuvugana n'abakoresha bacu. Mwebwe mufite ubushobozi bwo kuba mwatuvuganira, tukagira amakontra ariyo adukomeza mu kazi. Ikindi navuga ku bashoferi duhura nacyo mu nzira, na kibwira nk'umukuru wa polisi akazatubera nk'umuvugizi mu ba traffic ba mu muhanda. Uragiye umupolisi araguhagaritse, akubwiye ibyo wakoze wowe utari kumva, ntabwo akubwiye ikosa cyangwa akwigishe, ahubwo we arahanye. Kandi mu by'ukuri naguhana ikintu utakoze, niho hahandi ugenda udatekereza. Nciwe amafaranga mu byo nakoze, nta n'ubyitaho, kubera ko nyine ahise gucanganyikisha mu mutwe. Ubu hano umuntu agenda agakora impanuka mu buryo atateguye. Muri make rero numva ibyo navuga ari ibyo ngibyo. Hari na mugenzi wanjye nawe yagira icyo yongeraho gatoya. Reka tugusubize, ko ntabwo tugomba kugenda tutagusubije. Ndaza gusaba umuyobozi wa polisi asubize kuri icyo cy'abapolisi kwigisha n'ibindi, ariko ngenda gusubiza kuri icyo ngicyo cy'abakoresha batubahiriza igihe umuntu agomba kuruhuka n'ibindi. Icya mbere twavuga nuko ni ngombwa ko umuntu utwara mu muhanda aruhuka, agira igihe cyo kuruhuka, kandi bigashyirwamo imbaraga. Icyo twakwizeza nuko turi bukorane, ureba uburyo dukorana n'abakoresha bemerewe, kuko aba bose mutwarira baba bahawe uburenganzira bwo gutwara ibinyabiziga. Bafite rero inshingano zo gukoresha abakoresha nibura bakaruhuka. Ubwo turabikurikirana ku buryo dukora, tugakurikirana ko abantu izo nshingano baba barahawe mu gihe bahawe ibyangombwa zikoreshwa abashoferi bakaruhuka. Ariko namwe yaba nitwita kurindana, cyo tuvuga kurindana, niba unaniwe utameze neza mukemere kuyijyamo iyo modoka, kuko ntabwo ugiye kwirinda, nta nubwo ugiye no kurinda abandi. Uba unaniwe cyane utameze neza,
kubera iki bakwimakaza turabibabwira ubwo bazirukana azaza tubwire bamujijije ko yagaragaje ko natwara imodoka muri eta arimo ashobora guteza impanuka no guteza akaga akabizira. Hano harimo ibintu bibiri, uwimujijije tuzamubaza, ariko hari namwe noneho kutabyitwaza. Ube ufite akantu wapanze ku ruhande z'umubiri uti bose ntwara ndica abantu, nuko bireba neza tuzakora investigation tuguhe ubutabera kandi nawe tumuhe ubutabera. Nibyo rwose nicyo twavugaga, ariko icy'ingenzi ni uko ababakoresha baba bafite amasezerano, baba barahawe license, ngo ni icyangombwa cyo gutwara ibintu. Ubwo ni ku bashoferi batwara ibintu. Muri ibyo harimo no kudahinduka ikibazo mu muhanda. Turabirebaho, tushyiremo imbaraga, tubikoreremo imbaraga. Icyo yavuze kindi cyo kuvuga ngo namwe ubwanyu mu kurindana mugwe kugira icyo mukora ariko bidahinduka impamvu. Iby'akazi n'uburyo mugira amasezerano y'akazi ibyo mugomba gukomeza kubyumvikana. Twe icyo tureba nuko imodoka igiye mu muhanda mwe mugira responsibility zo kurinda abandi. Urakoze Minister. Jewe ariko murabona ukuntu ikintu bita umuturage ku isonga gikomeye. Icyambere twari tugiye mutavuze, tubisubiyemo neza dusanga tubasigiye impamba, nta mpamba yanyu dutwaye. Noneho turaganira duti mureke twumve babyise commitment icyo biyemeje. Umujyama ageze aha arabanza duha impamba ariko tubwira n'ibibazo. Reba rero iyo tugenda tutabijyanye kandi ibibazo bifite ishingiro, sibyo? Aho tugiye muri gare hariya mubyibuke, muze kureba umuntu adupfunyikira impamba, niba hari n'ibibazo abiduhe tugomba kubikemura. Umuturage wisonga. Icyo yibeshyeho yambwiye ngo uriya mukuru wa polisi adukorera ubuvugizi ku bapolisi bo mu muhanda. Oya, ndi umukuru wa polisi nyine. Si byose ubu ngenda mbemereza abapolisi nagira ngo nkorere ubuvugizi. Oya, niba bafite amanyanga ndadiringa n'amanyanga, namwe iyo mufite amanyanga ndiringa n'amanyanga yanyu. So ubu rero aho amanyanga ari hose tudiringa nayo. Ntabwo ngiye gukora ubuvugizi rero, ngiye kudiringa amanyanga abiri wavuze rero. Ni ukureba niba ari hariya cyangwa ari hano cyangwa ari hombi. Ngo baraguhagarika utarabisobanura neza, akabaguciye amafaranga ukabura cangayikiwe ukabura gonze. Ubuze ukuntu yabivuze. Ngiye kwicarana nabo, hari n'ababayobora bari hano. Uriya witwa Musinguzi ni umuyobozi mukuru wa trafiki ku rwego rw'igihugu wungirije. Nagira ngo nkubwire ko nagukoraho ubuvugizi, sibyo? Bavuze ngo kwanza aba bantu duhura nabo ni abantu n'ibiremwa muntu, sibyo? Ni ibiremwa muntu ari ku kazi, afite umusanzu akora mu bukungu no mu buzima bw'igihugu. Icyo nicyo cya mbere. Ashobora gukora amakosa tukamuhana, ibyo ni byiza, ariko uwo muntu uhanye n'umuntu, nicyo cya mbere gikomeye, sibyo? Jewe ndashaka nakifuje ko tugira situation aho nubwo baguhana ugenda uvuga uti nubwo bampani abantu bari n'abanyamwuga, ngahura n'umuntu akandenganura cyangwa akampana, uwarenganuwe akagenda avuga neza, n'uwahanwe akagenda avuga neza, bavuga ati bampanye. Ariko mureke dukorane twembi iki kintu tukibashyiremo, tugishyire mu bapolisi. Jewe mfashe commitment, icyemezo cyo kubishyira mu bapolisi. Namwe mubishyire muri mwe ku buryo utisaza nawe, kandi mu by'ukuri wakoze amanyanga. Nawe najya no kuguhana akuvugishe, akubwira icyo aguhaniye, akumve.
nicyo kibazo gikomeye. Turindane wa mugani, ntabwo kurindana biri uruhande rumwe. Ntabwo rero ndi gukorera ubuvugizi, icyo niyemeje ndagikora ku ruhande rwanjye, nawe ugikore ku ruhande rwanyu, sibyo? Hanyuma bari abanyonzi bagenda bafata ku ikamyo, hanyuma bapfa tukabibabaza. Icya mbere hari inshingano zanjye, hari inshingano z'umunyonzi, ariko buriya hari n'inshingano zawe. Reka manzi zawe wenda ko nizo zoroheje, reka manzi z'umunyonzi nizo zikomeye. Koko umunyonzi ugenda ufashe ku ikamyo atazi uyitwaye, niba yanyoye ibiyobyabwenge, atazi uyitwaye, ibibazo afitanye n'umukoresha we, atazi uyitwaye, ikindi kibazo afite, uwo munyonzi aratekanye uretse gusa lift afashe. Mu by'ukuri nta kindi apfana n'umuntu utwaye iyo kamyo. Ashobora kumufungiraho, ashobora kumuteza akaga, ashobora kumuteza ibibazo. Birabishye abanyonzi baraha, mureke gufata ku makamyo bibi. Wowe utwaye iyo kamyo rero, kuko uzi ko abanyonzi bajya babikora, ugenda wicara uvuga uti niki nakora cyagabanya uko bishoboka kose icyatuma abanyonzi bagabanuka uretse abandi basaze. Niki nakora? Ese iyo ngeze ahantu ku gasozi, konzi ko ngeze Ishyorongi, byaje bikunze hari umunyonzi uri bumbane, yingira buranga byaje bikunze hari umunyonzi uri bumbane, ukatangira ukavuga uti niki nakora hariya? Nkaba navuga ngo najya ku ikamyo nkandikaho. Ubwo watangiye urugendo bihaniza umunyonzi, ukihaniza umunyonzi. We munyonzi reka kumfatira ku modoka kandi utamuzi. Umunyonzi we n'amakamyo abiri, imwe imubwira ngo we munyonzi umfatira ku modoka uranteza akaga, nanjye naguteza akaga. N'indi itanditseho na kimwe, njyewe nahitamo itanditseho na kimwe ndi umunyonzi, kuko ntabwo nzi uyu muntu wanditse ibi arashaka kunteza akahe kaga. Nahitamo itanditseho na kimwe, mwongera nkavuga ngo nimba reba nkababona, kuko hari igihe bagenda nabo mbarebera muri retroviseur. Hari abari inyuma ntabona, hari n'abari bagenda ku ruhande nkababona. Nkavuga ariko ko ngira nomero z'abapolisi, wabwira komanda amamodoka yose munyuraho yaho kwastera afite nomero z'abapolisi, nawe uzishatse wazibona. Nkavuga ngo ko ndahonda ajya Musanze, wabwira DPC inyuma yanjye kuri iyi kamyo ifite iyi plaque hari abanyonzi bafashe, nkamuherekeza nkamugeza mu mutego. Uranyumvise? Niba ndashaka ikintu gituma wowe uba wagize uruhare rwawe rwo kurinda abandi, kuko uriya munyonzi yamaze gukora amanyanga twamubujije. Jewe umuntu wa umunyonzi yagwa akamupfiraho, ngasanga yari yakoze n'ibintu nka 50% bituma uyu munyonzi atabikora. Ibyo bintu biba inyoroshya makosa, kuko jewe nanditseho ngo reka kumfatira ku modoka, ngewe nahamagaye DPC n'inyuma yanjye hari umunyonzi, ngewe nakoze iki n'iki n'iki, ariko umunyonzi aranze angwaho, nzagutabara icyo gihe, kuko nzaba mbona wakoze ibintu byinshi. Kangira nibaze ngo niki wari gukora cyane gutuma umunyonzi atapfa, sange ntacyo. Nagira ngo rero ntabatinza hamareke mugende na minisitiri namutinza hano hejuru, ariko abapolisi ndababwira bavugane namwe nk'abavugana n'abantu.
ntara y'Uburengerazuba na Rubavu twongera kwibutsa abantu yuko guverinoma y'u Rwanda leta y'u Rwanda igifite gahunda muri gahunda y'imyaka 5 yo kongera imbaraga ibikorwa remezo cyane cyane ibi by'umuhanda twavugaga urebye muri mujyi wa Rubavu imihanda ihari n'ibikorwa bindi birimo urebye gahunda zo kongera imihanda muri kino gice cy'Iburengerazuba umuhanda uri kubakwa kuva Musanze ushiye ku mpaka Kabuhanga kurinda ugera ahangaha muri Rubavu ahandi akaza Rutsiro Kinama Ngororero imihanda yose iri mu bice by'Iburengerazuba ni bikorwa remezo byubakwa cyangwa se imihanda yakozwe muri Nyabihu abaturage aho yabifasha abantu aborozi b'inka kugira ngo bifashe mu kujyana amata byose n'ibikorwa remezo bizakomeza biri mu nzira ariko bishyirwaho kugira ngo bifashe abaturage kuzamura ubukungu kugira ubukungu kurushaho icyo tuvuga rero nuko icyo twifuza nuko kubera ko biha ubukungu abantu bose igikorwa remezo kizamura ubukungu bw'abantu bose nuko abaturage bawugendamo abanyonzi abamotari abatwara imodoka zari zose abatwara amakamyo nuko bawugendamo barindana bakarinda ubuzima bwa buri wese kugira ngo bibahe ubukungu ariko bari nicyo twavugaga ni nayo campaign tutangiye nibwo bukangurambaga tutangiye bwo kurindana bwo gukoresha umuhanda neza kugira ngo ubukungu buri kumugenda